Bahaye ikaze kandi mbifuriza kugubwa neza nk'uko twabibabwiye mu gice cyabanje yuko tuzaba tubagezaho amwe mu mateka cyangwa se ubuhamya bwa bamwe mu bize Sunrise School. Uyu munsi rero turafite amateka magufi y'umwe mu bize Sunrise. Aratubwira uko yiyumva kuba yarize Sunrise n'icyo byamumariye kugeza magingo aya. Turagaruka mu kanya twumva ubwo buhamya. Murakoze, nitwa Jean-Claude Mbarushimana, nkaba ndi umwe mu banyeshuri bize Sunrise. Ubu ndubatse, mfite umuryango ndetse umuryango ushimye Imana. Amashuri yanjye yose ntabwo nayize Sunrise kuko umwaka wa mbere wa primaire nawize ku kigo cya Kanzenze, ni mu karere ka Rubavu mu murenge wa Kanzenze. Noneho umwaka wa kabiri wa primaire nigira ku kigo cya Mudende, group scolaire ya Mudende. Nibwo nisanze cyangwa se nibwo naje muri Sunrise School. Kuza Sunrise byari umugisha mwinshi kuri njye kuko byari n'amahirwe adasanzwe, cyane ko kugira ngo ze Sunrise habayeho mu itorero Anglican nshimira cyane, ndetse ryangiriye umumaro mu buzima bwanjye nkiri muto. Haje kubaho ko mu maparuwasi yose y'Abangilikani mu Rwanda habayeho gutoranya abana batishoboye, abana b'imfubyi, noneho bakazanwa muri Sunrise kugira ngo bafashwe ndetse banahabwe ibyashoboka kugira ngo babeho neza ndetse bazagire umumaro kuri bo ndetse no ku gihugu. Bityo rero nibwo mu makanisa baje kureba abana bakajya bafata muri paruwasi Ndumva, maragiye batwara abana batatu niko mbyibuka, noneho bakazanwa Sunrise. Gutyo rero nanjye nisanze muri abo batatu batoranyijwe muri paruwasi ya Mutura, diyoseze ya Shyira. Ubwo nanjye nza muri Sunrise. Ngeze Sunrise natangiriye mu mwaka wa gatatu, ndakomeza. Gusa byari amahirwe kuko twagize amahirwe adasanzwe, tugira abarimu beza, abarimu badufasha nk'abana bari batangiye bundi bushya, cyane ko nubwo twigaga Icyongereza ariko Igifaransa nicyo cyari kinshi, noneho dusa nk'abatangiye kwiga urundi rurimi bundi bushya. Tugira amahirwe duhura n'abarimu, abarimu b'abahanga baratwigisha, ndetse tugira n'abarezi batufata neza, ndetse batwigisha indangagaciro harimo discipline ndetse no kwiga kumenya uburyo umuntu yakwibeshaho muri rusange. Kuri muri Sunrise twari tubayeho neza, twari dufashwe neza nk'abana bafite ababyeyi babo, kuko iyo urebye abanimatrice, abanimateri, abo twitaga matrons na patrons, ndetse n'abandi bakozi bose muri rusange, wabonaga ko bashyize hamwe kuduha uburere, cyane ko ubwari uburere bukwiriye umwana w'umunyarwanda. Dushimira cyane abarimu batwishe Sunrise, abametro na abapetro n'abandi bakozi bose, cyane cyane dushimira Bishop John Rucyahana kubw'ubufasha yaduhaye ndetse n'uburere yaduhaye kugira ngo tube tugeze aya magingo. Dushima Imana.
turabimushimira cyane ndetse n'abandi bose tuzakomeza kubashimira kuko bakoze umurimo ukomeye batuba hafi nk'abana batari bafite epfo na ruguru ndetse batugarurira icyizere kugira ngo uyu munsi tube dufite icyizere cy'ejo hazaza heza. Mbere na mbere ndashimira Bishop John Cyahana, ndashimira itorero Anglikani mu Rwanda, ndashimira abarimu batwigishije kuva primaire kugera secondaire, ndashimira abametre batubaye hafi gitondo nimugoroba kubuje ko bukeye, turabashimira cyane byimaze kuko bakoze ibintu bikomeye kandi ibintu bihambaye. Turabashimira, Imana ikomeze ibahe umugisha abariho kandi n'abatariho, Imana ibahe iruhuko ridashyira. Abantu bose turabashimira ndetse n'abanyeshuri turabashimira kuko twabanye nk'abavandimwe ndetse ibintu bigenda neza.